Wanyibarukanye ineza, mubyeyi wanyibarutse ubishaka, mubyeyi wanyibarukiye iwacu impundu zikavuzwa impande zose, ngarukira ubu nibwo nkukeneye rwose, unsige ninogereze. Mawe mubyeyi wanjye nkunda, amezi 9 namaze mu nda ni wowe wambikiraga amabanga, kandi nawe data mwiza urabizi ko ari ryo shami washibutse. Nimugaruke mbabitse amabanga, munsige ndinogereza. Mwingaburira ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara, ngo mwumve ko mwatondaguye inshinga kurera. Mwingurira telefone igezweho aha ngo ninsigare mbaza Google. Nimugaruke mumpe indero nyarwanda, munsige nanjye ndinogereza. Iyo Google mumbwira inyobora nk'icyapa nkagera aho nshaka ntavunaguritse, ariko iyo tugendanye umuriro ukabura insiga mu mayira abiri mbategereje. Murumva rero nta cyabasimbura ababyeyi. Mwituma nguma mu bitugu byanyu nk'aho njye namwe turi abanzi. Mwisiga nyirindirira rugamba, kuko iki si cyo gihe cyiza cyo kumpana ngo nderwe n'abandi cyangwa ibindi. Ikoranabuhanga si data wacu, mbona tudahuje uturemangingo. Mwe kuzinduka mu museso ngo munatahe igicuku kinishye. Nimungarukire na sasha umuce, duce bugufi, duce imigani, mwongere mumvugirize ubuhuha. Ndacyari umwana ibyo murabizi, ariko si ndi igitambambuga, nzi ubwenge. Nimunsiga ndinogereza. Mwihora munshinja kutumva kandi namwe ntumva amajwi yanyu. Mwe guterera agati mu ryinyo aha ngo igihe ni amafaranga. Nimugaruke mumpe indero nyarwanda, munsige nanjye ndinogereza. Simba twara igihe uko mubikeka. Nimufate igihe cy'umunota umwe gusa muwushyire ku ndangagihe yanyu, muraba munkuye igihu ku maso, muraba mumpaye amakuru afatika, muraba munkijije kurohama, muraba munsize amavuta atama kandi nanjye ndinogereza. Babyeyi bacu beza dukunda, nimutwimane muraba mwimanye u Rwanda, kuko ari twe Rwanda rwiza rw'ejo. Twambukiwe mwakamburwa inkindi, twahamye ibigwi mukambika umudende. Tube hafi tudahaba tubafite, muturinde kugimbira mu bugimbi, mudutoze kuba abangavu banga icyaha, mudutoze kugendera kure y'icyago, hato mutazaririmba sinamenye. Nimutugarukire. Iyi nganzo ni inganje umutima uyu munsi ngo mfatanye n'ababyeyi kurerera urwatubyaye. Ndi Umutoni.